ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho akanya ko kwifuriza ikaze wewe wahisemo kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yisewe mu Rwanda kuri ubu mu karere ka Bugesera humvikanye inkuru ibabaje cyane nyuma yuko padiri wari ugiye gusoma misa yakoze impanuka ikomeye cyane abantu babiri bagahita bitaba Imana byagendekeye gute uyu mupadiri iyi ntumwa y'Imana byagendekeye gute kugira ngo iyi mpanuka ibe ndetse abantu babiri bapfe ibi byose ni ibisobanurwa muri iyi nkuru nk'uko abayobozi batandukanye batangaje byinshi kuri iyi mpanuka ndetse n'icyaba cyayiteye turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi y'ikiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa abone ugakandaho n'akazogera kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka dufata akaruhuko gato ubundi tuze tukuvira munsi n'umusingo iby'aya makuru gerekeye impanuka yakozwe n'uyu mukozi w'Imana. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda. Kuri ubu mu karere ka Bugesera haravugwa inkuru mbi cyane nyuma yaho umupadiri ahuye n'uva gusenya maze akaza kwica abantu babiri biturutse mu mpanuka ikomeye cyane ubwo uyu mupadiri yirukankaga cyane arimo asiganwa ajya gusoma misa kuko yari yamaze gukererwa bikomeye gusa ntibyaje kumuhira kuko yaje kugonga abantu bagera kuri batatu hanyuma yagonga batatu babiri muri bo bagahita bitaba Imana byako kanya undi akanegekara bikomeye cyane ndetse agahita atwarwa kwa muganga yihutanywe kugira ngo ubuzima bwe bujye kuba bwakurikiranwa n'abaganga biturutse kuri iyi mpanuka ikomeye uyu mugabo yari yamaze gukora. Muhanda w'igitaka uva mu isantere ya Batima werekeza ku kiyaga cya Rweru aha ni mu karere ka Bugesera niho iyi mpanuka ikomeye yabereye aho yahitanye abantu babiri nk'uko nabikubwiye gusa undi akaza gukomereka bikomeye cyane. Ababibonye bavuga yuko aba bantu uko ari batatu bari bari mu nzira bari kugenda n'amaguru maze imodoka ya padiri iza kubaturuka inyuma maze irabagonga irababaza cyane gusa aba baturage babibonye bemeza yuko nubwo impanuka yabaye ndetse ikaba initwa impanuka bemeza yuko bashingiye ku byo biboneye bahamya yuko uyu mupadiri yari afite umuvuduko udasanzwe akaba ari byo byaje kumubaho maze imodoka ikaza kumunanira bikarangira ahitanye bano bantu bagera kuri babiri. Iyi modoka ya jipe Toyota Hilux ifite plaque RAE amazera bidimwe I yari itwawe na padiri wa paruwasi ya Nkaka witwa Gakuba Celestini ufite imyaka 41 y'amavuko. Yakoze impanuka igeze mu mudugudu wa Nzangwa akagari ka Kintambwe umurenge wa Rweru n'ubundi hakaba ari hano muri kano karere ka Bugesera. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba SP Hamuduni twise Imana avuga yuko koko iyi mpanuka yabaye ndetse akemeza yuko iyi mpanuka ngo yaba yatewe n'umuvuduko udasanzwe uyu mupadiri yari afite ubwo ngo yari yakererewe ari kwihuta agenda ajya mu kazi ngo kuko ubwo yihutaga cyane yaje kunanirwa gukata ikorosi maze biza kurangira uyu mupadiri agonza abanyamaguru ahita abasihitana. Mu ijambo uyu muyobozi yatangaje yateruye agira ati hari saa moya z'igitondo cya kare padiri mu bigaragara yihutaga ajya gusoma misa ubwo rero yageraga mu ikorosi biturutse ku muvuduko yari afite yakase ikorosi rirangije riramunanira niko gukomeza aragenda agonga abantu bagendaga n'amaguru amaze kubagonga birumvikana umwe yise akomereka bikomeye cyane abandi bagera kuri babiri mu byako kanya bahita basiga ubuzima. Icyakora padiri we nta kintu yigeze aba gusa bitewe n'ibintu byari bibaye birumvikana yuko padiri nawe yise akererwa ntago yari akabaye ajya gusoma ya misa kuko byari birangiye akoze iyi mpanuka
Ibi kandi uyu muyobozi yatangaje yemeza yuko iyi mpanuka yabaye ngo aba bantu babiri koko bahise bitaba Imana, icyakora uyu wakomeretse bikomeye akaza guhita ajyanwa kwa muganga kugira ngo ajye kwitabwaho maze barebe niba ataba yaviriye imbere. Espe Hamduni Twizeye Imana avuga yuko usibye kuba padiri yahungabanye ariko kandi yakomeretse cyane ku ntoki, ariko nanone nubwo yakomeretse ku ntoki ntabwo ari ibintu byashyira ubuzima bwe mu kaga, ariko ngo usibye ibi byose padiri akigezwe kuri sitasiyo ya polisi ya Nyamata ngo byaje kugaragara yuko ari kugenda abyimba umutwe gake gakeya maze bahita bamwihutana bamujyana kwa muganga kugira ngo hajye gukurikiranwa niba nawe ataba yaviriyemo imbere maze bikaba byateza ikibazo. Impanuka ikimara kuba, uyu yahise apima basanga nta bisindisha uyu mupadiri yigeze anywa ngo yenda bibe byakekwa yuko ari byo byabaye intandaro y'impanuka. Abitabye Imana imibiri yabo yahise ijyanwa mu bitaro bya Nyamata kugira ngo ijye gukorerwa isuzumwa, ndetse n'uwakomeretse bikomeye akaba nawe yajyanywe kuri ibi bitaro bya Nyamata kugira ngo ajye kwitabwaho n'abaganga barebe yuko yasanzamuka. Usibye ibyo kandi, nk'uko bisanzwe bimenyerewe kugunza umuntu akamwica mu Rwanda ahita ajya gufungwa, padiri ubwo yagejejwe kuri gereza nawe cyangwa se kuri sitasiyo ya polisi agiye kugira ngo atabwe muri yombi akurikiranweho ibyaha yarakoze. Batunguwe no kubona umutwe we ugenda ubyimba bahita bafata umwanzuro wo kumushyira mu modokari nawe bamwihutana kwa muganga. Ubu ngubu nawe akaba akiri hano ku bitaro bya Nyamata kugira ngo hasuzumwe niba ataba yaviriye imbere, bikaba bishobora kuba byamugiraho izindi ngaruka maze ngo ubwo baba bamaze kumupima bakaba bazahita bajya kumukurikirana nk'uko bisanzwe biteganywa n'amategeko. Abitabye Imana ni Mukandekezi Grace ufite imyaka 63 y'amavuko, ndetse n'uwitwa Ndanyuzwe umukundwa Happy w'imyaka 2, naho nyina witwa Uwimana Beatrice ufite imyaka 33 akaba ari we wakomerekeye bikomeye muri iyi mpanuka yabereye ahangaha. Abaturage babonye ibi biba bagaragaje akababaro gakomeye cyane, bavuga yuko ari impanuka idasanzwe, ariko kandi bakaba bavuga yuko uyu mupadiri ngo yakabaye azinduka ngo cyangwa se akagendera ku muvuduko ukwiriye ngo kuko ibi bintu biba bibaye biba bihekuye umuryango muri rusange. Polisi kandi ntihema gukangurira abatwara ibinyabiziga kuzajya bagendera ku muvuduko ukwiriye, ndetse no kwirinda kunywa ibisindisha mu gihe batwaye imodokari kuko bishobora gutuma ubuzima bw'abantu bujya mu kaga. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ishakiro ry'amakuru y'isi mu Rwanda. Iyi ni inkuru iteye agahinda y'umupadiri wakoze impanuka ikomeye, abantu babiri bagahita basiga ubuzima, undi akaremba bikomeye, yemwe na padiri akaza kubyimba umutwe bikomeye cyane. Turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba munsi iki kiganiro, handitse ijambo subscribe cyangwa sabone ukandeho n'akazugira kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi muhaye muronke. Yeah.